igihe indwara yitwaga Black Death yicaga abantu basaga miliyoni 60 muri Aziya, mu Burusiya, mu Buperesi, muri Turikiya, mu majyaruguru ya Afurika, mu Burayi. Ingo z'Abayahudi zari ziguwe neza, bari bameze neza, maze abantu aho kugira ngo babigireho, ahubwo batangira gutuka Imana, batangira no kubatsembatsemba, bavuga ko aribo ba nyirabayazana b'indwara. Hari ingorane twasanze ko muri iki gihe atari ko bikimeze, ahubwo indwara ziriho tuzisangiye n'abapagani batazi Imana, kabone n'ubwo ibyanditswe biri mu maboko yacu. Nicyo umuhanuzi yavuze ati ndababaye, ati iki kirashize, isarura rirarangiye, ariko tudakijijwe. Niho yakomeje avuga ati ariko burya i Galeyadi nta muti womora uhari, ariko kuki uruguma rw'ubu bwoko rutakize? Nuko mu misozi y'i Galeyadi icyo gihe niho yifashishije afata ingero, habaga ibiti by'imizabibu, kandi ibibabi byabyo byari ibyo gukiza indwara, ndetse n'amaseri yazo yari ayo gukiza, n'imitobe yari iyo gukiza, yavagamo n'amavuta akiza. Ariko noneho mu gihe cye, igihe yigishaga abantu, hari indwara y'ibisebe, kuko bari baravuye ku mahame no ku mategeko y'Imana. Noneho ibyo bisebe barwaye aba ari byo aheraho yigisha ibisebe byo mu buryo bw'umwuka. Uyu munsi turakomeza amagambo atubwira kwirinda mu isezerano rishya. Reka dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, Mana y'urukundo n'icyubahiro, izina ryawe rihimbazwe. Turagusabye ngo tuyoboreshe ubuntu bwawe, Mwuka Wera bari ukomeza kutwigisha, mu izina rya Yesu, amen. Mu minsi yashize twari dufite amavuna i Butare, abantu bahaguruka ari benshi, bitegura kubatizwa ari benshi, maze abantu baritanga cyane. Umubatizo twari kuwushira ari ku isabato, maze abantu baritegura. Umwe kuri siti imwe yaravugaga ati mfite abantu 60, undi ati mfite abantu 70, undi ati mfite 35. Byari ibitangaza bigiye kuba kuri uwo munsi w'isabato. Maze mu gitondo abamaze kwiyandikisha biteguye kubatizwa, mu gitondo ababwiriza butumwa, babwiririsha butumwa ibitabo, tujya tugira ibihe bitandukanye byo kwerekera mu gice runaka gukora y'amavuna, maze bazindukira kuri Yorodani, maze barategereza abantu, maze lisite bakomeje kwandika, nabo bafite amanimero ya telefone, yamuhamagara akayikupa. Bagategereza abantu 60 biyandikishije, ntihagire uza. Maze umwe ukumva arahamagaye ngo twebwe dufite abantu 4 nibo bamaze kuboneka, kandi bimaze kuba saa 3. Twababwiye ngo bazinduke kare cyane. Undi uti mwebwe iyo bimeze bite? Ati njyewe nababuze nta n'umwe uraza. Icyo gihe hari ikintu cyari cyabaye, bararetse ibibwiriza biratambuka, amavuna arakomeza araba, ariko bohereza abantu mu mavuna gukurikirana igihe cy'umubatizo. Maze bamenye igihe cy'umubatizo, padiri ahita atangaza mu kiliziya yuko abakene azabaha ibibwana by'ingurube. Maze umubatizo rero urapfuba. Abantu bose bajya gushikira ibibwana by'ingurube. Turavuga tuti ibyo bivuna muheta ibyo binyagwa by'ingurube, ariko unyura ku kiliziya runaka, unyura kuri misiyoni runaka, maze ukahasanga umugana w'ingurube. Aho hantu nuhakora amavuna uzaba ugowe, nta muntu uzabatirisha, kuko ku munsi wo kubatiza nibatanga ibibwana by'ingurube bazasiba.
nakomeje kwibaza impamvu usanga kuri za misiyoni z'abihaye Imana hakunda kuba amatungo, ariko none aya matungo ugasanga ni ingurube, ugasanga ni inkwavu, ugasanga ni za dendo, ugasanga ni imbata, ni ibisimba by'amoko yose. Ariko wasoma mu byanditswe ugasanga mu isezerano rya kera ni bya binyamaswa bya bindi byitwa ko bizira. Ariko none ukibaza impamvu ku matorero yemera Bibiliya yakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza wabo bagitunga ingurube hafi y'insengero, bagitunga ingurube mu masambu ya misiyoni, maze niho bamwe bahera batekereza yuko mu isezerano rya kera ibyari birimo Kristo amaze kuza byabaye birangiye. Ndetse hari amahame agenda, hari amasomo agenda bihamya. Urugero ni rumwe, igihe Yesu yigishaga maze akavuga ati ibyinjira mu muntu mu kanwa ntago ari byo bimuhumanya. Maze muri Bibiliya nk'uko twabibonye ejo muri Mariko igice cya 7 twabonye ko ku busobanuro hepfo banditse ngo ibyo yabivugiye kugira ngo ahumanure ibyo kurya bingana iki byose. Ariko nubwo byanditswe, nakomeje kwibaza umuntu abisomye kandi akabikwereka muri Bibiliya yuko Yesu yavuze ko ibyinjira mu muntu bitamuhumanya na rimwe, kandi byanditswe yagutsinda. Ndetse n'igihe umuntu w'Imana Petero yarari kwerekwa, yarari ahantu hitwa Yopa, maze bigeze saa 6 hari abagore babagaburiraga, babafashaga, bakomeje kubana n'intumwa, bari mu rugo rw'uwitwa Mariya nyina wa Yohana wahimbwe Mariko. Maze iyo nzu babagamo ni ya yindi yari ifite icyumba cyo hejuru hamwe Yesu yasangiye ifunguro n'abigishwa be. Maze icyo cyumba cyo hejuru, maze Petero yari ari hasi ashonje ari kwigenzagenza, maze ngo hari mu masaa 6 abarazamutse hejuru ngo ajye gusenga. Maze ageze muri etaje hejuru arapfukama atangira gusenga, ariko n'inzara yose. Hari igihe burya umuntu yashonje arota ari kurya. Najyaga kurota twaburaye, maze nijoro nkarota ndi kuruma umukati, maze nkumva uhindutse nka matera. Maze nkongera kurota ngo mfashe ikiyiko ngiye kurya ngo nkaba ndakangutse. Maze igihe nawe inzara yari iri kumurya ari gusenga, ngo agatiro gasa nakamufashe, maze abona umwenda ngo ariko uziritse incunda, imigozi iturutse mu ijuru irazigera imbere ye. Maze marayika aramubwira ati haguruka ubage maze ubirye. Bihuza nuko yari ashonje. Akibirebamo abonamo ibikeri, abonamo imihovu, abonamo ingurube, abonamo inuma, abona n'inkoko, ariko arongera abonamo n'imbwa. Maze aravuga ati ariko mu mibereho yanjye ntago nigeze ndya ibizira. Maze rero mu byakozwe n'intumwa 10 ku murongo wa 15 handitswe ngo iryo jwi rimusubiza ubwa kabiri riti iby'Imana ihumanuye wibyita iki? Ibizira. Nuko kare nahoze ndimo kureba ku rubuga rwitwa Catholic Answers Forum, cyangwa se urubuga abakatolika baganiriraho babazanye ibibazo abandi bagasubiza. Ni urubuga rukorera ku isi hose, abantu hirya no hino bagenda babazanya. Nakomeje kureba ibiganiro bagiye bagirana, ariko ngera mu mwaka wa 2004 aho umwe yabajije ikibazo ati kuki abakatolika n'ubu ngubu tukirya ingurube? Maze noneho uwitwa Jimmy Blackburn niwe wagisubije, arasobanura ati amategeko yo mu isezerano rya kera yuzuriye muri Kristo.
indongozi igenga kiliziya bita gatigisimu ngo irabisobanura ngo amategeko ntiyakuweho, ahubwo buri muntu ahamagarirwa kuyisangira muri databuja ariwe wahindutse kuzura kw'amategeko. Igihe abisobanuraga yerekanaga n'amapaje muri gatigisimu hari ku ipaje y'ibihumbi 253 niho yasobanuraga. Maze undi rero arasubiza ati ayo masomo hari n'amasomo yashizeho aya ngaya Petero marayika yamubwiye ko Imana yabihumanuye, ashyiraho n'isomo ryo muri Mariko aho Yesu yavuze yuko ibihumanya umuntu ari ibimusohokamo ahubwo atari ibimwinjiramo. Maze undi w'inkonkobotsi arandika atayo masomo hari uwona yeretse duturanye, maze arahaguruka atangira kunyereka ibisobanuro byayo, mbona ari kunsinda, none mundebera andi masomo nzamutsindisha. Nuko muri aka kanya ibi byose si byo tugiye gutindaho, ntitugiye gutinda ku mpaka ziri hirya no hino, ahubwo tugiye kureba uburyo bwiza bwo gusoma ibyanditswe byera. Abahanuzi b'Imana n'abagaragu bayo baravuze ngo ntimwishuke, nta buhanuzi bwazanwe ku bushake bw'umuntu, ahubwo abantu b'Imana nibo mwuka yavugiragamo, maze noneho bakandika. Ndetse ubuhanuzi bwo mu byahanuwe byose ntabwo busobanurwa uko umuntu yishakiye, ahubwo busobanuzwa ibindi byanditswe. Nicyo gituma iyo usomye isomo mu byanditswe byera uhita wibaza ababwirwaga ako kanya abari bo. Ababwirwaga immediate audience, ababwirwaga ako kanya ni bande? Maze ukamenya niba Yesu yarahagararanye n'abafarisayo kandi azi ko batamwemera, nibo yabwiye ngo imirimo y'Imana nuko mwakwemera uwo yatumye, maze arekeraho. Ariko ageze ku ntumwa ze arababwira ati umurimo wanjye ngiye kubasigira, uwo noneho umurimo wanjye ni uwo kujya kumpamya uhereye Yerusalemu ni Yudeya ni Samariya no kugera ku mperuka y'isi. Kwibaza abo yabwiraga ako kanya abari bo. Ikindi cya kabiri ni ukumenya gake amwe mu mateka yabanjirije iryo somo, maze ukabona aho Imana yavuze ngo mwiterane, ngo Abamoni, Abamowabu, Abedomu, Abanyegiputa n'ibinyendaro, abo bose ntibagakandagire mu iteraniro ry'Uwiteka. Maze rero twaba dufite umuntu ukomoka mu Bamoni, mu Bamowabu, cyangwa adafite se uzwi, tukamuca mu itorero ngo ntazagaruke kuko Bibiliya ibibuzanya. Amateka yariho icyo gihe ni uko iteraniro ry'Uwiteka ryari rizwi, ni iry'Imana yabwiye Abisirayeli ati umuntu nakora icyaha abagabo babiri bamushinje, maze iteraniro rimwicisha amabuye. Iteraniro rero ry'abacamanza ntago ryashoboraga kuzamo umunyamahanga. Hari naho yavuze ngo nimutabara mugiye kurwana, mukaba mwegeye urugerero, umutambyi ahagarara imbere y'iteraniro ababaza ati muri mwe nta wasabye umukobwa bakaba bataracuza ubukwe, nta ufite inzu, nta ufite uruzabibu, maze namara kubivugira imbere y'iteraniro abaze n'abanyabwoba. Ariko itegeko ryaravugaga ngo ariko abanyamahanga, Abamowabu, Abedomu, Abamori, Abanyegiputa n'umwana mutazi neza se ashobora kuba yarabyawe n'umwe muri abo bo hirya mutazi, tabo rero mujye mubakura mu iteraniro, nk'iteraniro ritegura intambara, none hajyamwe abanyamahanga. Ntabwo byashoboka. Ni nk'uko nta mwitegura ushobora kujya mu nama y'itorero. Ariko noneho bigezaho muri Yesaya aravuga ati noneho iteraniro ry'amasengesho ryo n'umwihariko, ngo inzu yanjye izitwa iyo gusengerwamo n'iki? N'amahanga yose, kuko ari amasengesho.
ariko natwe ntabwo abantu bose binjira mu mirimo yose y'itorero. Inama y'itorero ijyamo abantu runaka, nta mupagani ushobora kuyinjiramo. None ikindi tureba ubutumwa bahabwaga ubwo ari bwo. Ubutumwa bahabwaga by'umwihariko ni ubuhe? Kandi icyo bitumariye muri iki gihe ni ikihe? Iyo dusomye muri Matayo 15:18, aho iri somo Yesu yabyivugiye avuga neza ko umuntu ibimuhumanya ari ibimusohokamo. Ku murongo wa 18 yaravuze ati, ariko ibiva mu kanwa biba bivuye mu mutima, nibyo bihumanya umuntu. Ibiva mu kanwa ni amagambo yavugaga, nta kindi yerekezagaho, ahubwo ni amagambo. Ayo rero niyavuga ngo ibyinjira mu muntu ntari byo bihumanya umuntu, ahubwo ibimusohokamo. Kuko hepfo yaravuze ngo kuko mu mutima harimo ishyari, harimo inzangano, harimo igomwa, maze ibisohotse mu mutima nk'uwo bigera mu bantu bigakora ishyano. Ndetse tugeze no ku muntu w'Imana Petero, tugasoma neza mwa kiriya gice cy'Abakorinto cy'ibyakozwe n'intumwa mu gice cya 10, duhereye ku murongo wa mbere neza, turaza kubona uburyo marayika yabonekeye uwitwa Koroneliyo. Maze amaze kumubonekera, maze agira ubwoba, maze aramubwira atohereza abantu bajya Yopa bareba umugabo witwa Simoni Petero, maze bamutumire aze iwawe, maze wumva amagambo ari bukubwire, kuko afite ubutumwa bukomeye. Imana ishimwe yuko abamarayika bayo atari bo babwirizaga ubutumwa, ahubwo iyo ni impano yahaye abantu, yahaye twebwe nk'abanyabyaha ngo tubwirize abandi banyabyaha. Maze marayika aramubwira ati, tumira uwitwa Petero aze, hari ibintu arakubwiriza bikomeye. Maze abo bantu baragenda, ariko bari mu nzira byari ibintu bikomeye, kuko Petero iyo bamugeraho ntabwo ari kubemerera. Petero yari yaravuganye na Pawulo na Barinaba yuko we azigisha abayuda gusa, naho Barinaba na Pawulo bakajya mu banyamahanga. Nicyo cyatumye Petero akomeza kuba i Yerusalemu na Yakobo. Maze noneho igihe bari mu nzira benda kuza, maze bihuza nuko Petero agiye hejuru, maze abona umwenda urimo ibyo kurya byinshi, inyamaswa nyinshi zitandukanye. Maze noneho marayika aramubwira ati, ngaho birye. Petero ati, ko bizira? Maze marayika aramubwira ati, by'Imana yahumanuye ntukavuge ko bizira. Noneho amagambo yakurikiyeho, urebye ku murongo wa 17, ngo Petero agishidikanya mu mutima we uko ibyo yeretswe bisobanurwa. Ahantu harakomeye. Petero agishidikanya, amaze kumenya ko atari ibije ngo abirye, ahubwo yuko ari ibintu byari bije bifite icyo bishushanya. Mwuka w'Imana yarari muri we, amenye ko ari icyo byari bifite bishushanya. Maze aratangira ati, buriya bintu bishushanyikira, ko nzi yuko ari ibyo bishushanya. Maze agiye kumva yumva abantu bari guhamagara ngo mbese hano niho kwa Simoni Petero. Maze asohotse ahita abona n'abanyamahanga, ati burya nibo bya bindi byashushanyaga. Ni ukuri Imana yagiye ikoresha ibimenyetso bishushanya andi magambo akomeye, imfashanyigisho zikomeye yagiye kwerekana. Igihe Daniyeli yarahagaze ari mu iyerekwa, maze abona intare itavuye mu ishyamba, ahubwo yuburutse mu mazi. Mbese muri iki gihe ugeze imbere y'umugezi nka Nyabarongo, maze ukabona mu kanya havumbutsemo ihene irazamutse irahagaze, aho hantu wahaguma?
none se uri guhinga mu murima cyangwa muri jaridi wawe, maze ukabone ifi ebyiri ziratambutse ziri kota akazuba, zarangiza zikagenda, aho hantu wahaguma? Rahira ko bitaba bikomeye. Maze agiye kubona abona intare aho guturuka mu ishyamba ivuye yuburutse mu mazi, ariko agiye kubona abona ifite n'amababa. Avuga ati ibi bintu hari icyo bishushanya, ntabwo ari iyo korora, ntabwo ari iyo gushyira ahantu muri zungwa abakerarugendo bayirebe, ahubwo ni icyo bishushanya. Niyo mpamvu ngo yakomeje kubabara ashaka kumenya icyo bishushanya, maze marayika aramuhishurira ati ya ntare wabonye ishushanya ubwami bwa Babuloni. Agiye kubona abona idubu yegutse, abona ingwe y'imitwe ine. Ndetse na Yesu nawe igihe yigishaga yakoresheje ibimenyetso n'imfashanyigisho, maze aravuga ati hari umukire wambaraga imyenda myiza y'umutuku, maze hakaba n'umukene witwaga Lazaro. Maze Lazaro apfuye ajya mu gituza cya Aburahamu, maze umukire apfuye aje ahantu ababazwa cyane, maze abapfuye rero batangira guhamagarana. Maze arahamagara ati yewe gawe, yewe gasogokuru wa Aburahamu. Maze ati ati bwira Lazaro aje kubwira bene wacu bihane batazaza hano, ngo yabihorere, ngo bafite Mose n'abahanuzi, bya bitabo 5 bya Mose ndetse n'ibitabo byose by'abahanuzi bakuru n'abahanuzi bato. Ariko abigishwa be bari baraho bumva yuko ari imfashanyigisho, niyo mpamvu nta na rimwe bigeze bigisha ko umukiranutsi upfuye ajya mu gituza cya Aburahamu. Ariko imyumvire y'iki gihe, iyi mvura iri kugwa, abantu baraganira bati buriya ba Lazaro bari gukoropa bakayatumenaho. Ndetse Farawo nawe yareretswe, agiye kubona abona inka, ariko inka zitari kurisha ibyatsi. Abona inka zifite amahembe, zinanutse, ariko ziri kurya inyama. Abona inka ziri kutanyaguza izindi nka. Avuga ati ibi byari byo byose, ibi ni ibimenyetso, ni ishusho ngero, hari icyo bisobanura. Niyo mpamvu yashatse abo kumusobanurira. Niyo mpamvu amagambo yose ari mu byanditswe byera dukwiriye gukomeza kuyasoma no kuyitondera. Ndetse marayika yasanze Daniyeli amubwira impamvu Imana yamuhisemo ngo asobanukirwe. Muri Daniyeli igice cya 10 umurongo wa 12, ngo ahera ko arambwira ati, ni Daniyeli ati witinya Daniyeli, kuko uhereye ku munsi watangiriyeho gushishikarira gusobanukirwa no kwicisha bugufi imbere y'Imana yawe, amagambo yawe yarumviswe kandi niyanzanye. Izina ry'Imana rihimbazwe. Ibimenyetso byanditswe muri Bibiliya kugira ngo bidufashe, kugira ngo natwe tugire inyota yo gukomeza gushishikara no gucukumbura no gusobanukirwa. Mbese babaza ikibazo ndebe yuko murakimenya. Ni ikibazo gikomeye, sinzi yuko muramenya icyari cyo. Inyamaswa y'intama ifite amahembe 2, iyo nyamaswa ivuga nk'ikiyoka, ishushanya iki? Intama izamuka imeze ari umwana w'intama, ifite amahembe 2, ariko ivuga nk'ikiyoka, ishushanya iki? Ariko ibyo ari byo byose mwumvise ko ari ubuhanuzi. Benshi bahita babyumva neza ko ari Amerika ifite amashaka 2, uburepublika n'ubudemokrati. Nta kintu wakora rero ngo ibyo uzabyibagirwe, kuko haje imfashanyigisho. Nuko rero Imana
nubwo yatanze izi mfashanyigisho zari izo kutwigisha, ariko ntabwo zari izo gukuraho amahame yari amaze imyaka myinshi cyane arinda Abisirayeli, kuko Imana yifurizaga abantu bayo kuba bataraga no kugira amagara mazima. Mu rwandiko rwa 3 rwa Yohana, igihe Yohana yandikiraga umukuru w'itorero witwa Gayo, yaramwandikiye ati, ukundwa, ndagusabira kugira ngo ugubwe neza muri byose, ube mutaraga nk'uko umutima wawe uguwe neza. Mu mutima ubuguwe neza, ariko no ku mubiri ube mutaraga. Ndetse na Yesu igihe ari kumwe n'abigishwa be, igihe azengurutswe n'abantu benshi, yaravuze ati, umujura ntazanwa n'ikindi keretse kwiba no gusenya no kwica no kurimbura, ngo ariko njyeweho nazanwe no kugira ngo zibone ubugingo ndetse zibone bwinshi. Ni ukuri Imana yacu ni nziza cyane. Abantu mu gihe cya Isirayeli hari igihe basubiraga inyuma, maze bakava mu byizerwa, bagatangira kwandavura, bagatangira kugira imibereho itabamereye neza. Maze noneho Imana igahagurutsa abahanuzi, ariko aba bahanuzi bahaguruka bagahera ku mibereho isanzwe abantu bafite, maze akaba ari bo yo bifashisha bababwira ubutumwa. Hari igihe Abisirayeli bari barashayishije mu biribwa, barashayishije mu binyobwa, barashayishije mu gushakika amafaranga menshi, maze noneho Yesaya nibwo yahagurutse, maze abereka imibereho yabo, abereka n'indwara bafite, abereka n'uburyo bari gupfa, maze abereka yuko imibereho yabo ifitanye isano n'ibyo barya, maze ahita bikurura abizana no mu by'umwuka. Abigejeje mu by'umwuka, dore uko yababwiye. Cyari igihe gikomeye, kuko hari igihe izuba ryacanaga amazi akabura, maze noneho yaza kwigisha, akigisha ngo hazaboneka amazi y'ubuntu, maze abantu bakagira inyota y'ayo mazi, bishushanya uburyo bazagira inyota yo kubona Kristo we soko y'ubugingo. Maze noneho aravuga ati, ni iki gituma mutanga ifeza mukagura ibitari ibyo kurya nyakuri? Ni iki gituma mukorera ibidahaza? Mugira umwete wo kunyumvira, mubone kurya ibyiza, ubugingo bwanyu bukishimira umubyibuho. Muri ibyo bihe babagamo, byabaga ari ibihe bitameze neza, maze ibyo kurya bakaba baramira agatima gusa, nta mibereho ihari. Maze abari by'umuhanuzi aheraho, Mwuka w'Imana aramubonekera, arangije abiheraho abigisha isomo ryerekeranye n'ibyo kurya noneho by'ubugingo. Isezerano rishya rishimangira neza ihame ryo kwirinda. Mu migisho twarangije mu gihembwe cyashize, harimo imfashanyigisho y'umubwiriza bari gukora publicité hirya no hino, bati muzaze murebe umubwiriza uzi kuvuga yitakuma, uzi kuvuga ibitekerezo, umubwiriza wa gahano. Bati ndetse ikindi kintu gikomeye azakora, hari n'urupapuro azashwanyura muri Bibiliya. Ngo maze none abantu bumvise ko azashwanyura n'impapuro zo muri Bibiliya, barakubita baraza baruzura. Ngo maze bahageze, ngo wamubwiriza arahaguruka, ahita ajya muri Maraki, hagati ya Maraki na Matayo, ngo maze asangamo uru rupapuro rwa Vierge rutagira ikintu cyanditseho, maze araruca, aravuga ati rero burya mu isezerano rya kera n'isezerano rishya nta mupaka wagombaga kubamo, ngo byose biruzuzanya. Maze abantu niho batangiye gukomeza gukunda ibyo biterane. Igihe yagendaga bereka
imfashanyigisho mu isezerano rya kera no mu isezerano rishya, abona byose bifataniriza hamwe mu gutuma umuntu agira amagara mazima ndetse akabona n'agakiza ka Kristo. Mu Batesalonike, urwa mbere rw'Abatesalonike igice cya 5 umurongo waho wa 23 handitswe ngo Imana y'amahoro ibeze rwose. Maze arangije ati kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birarindwe, bitazabaho umugayo ubwo umwami wacu Yesu Kristo azaza. Hari ubwo Kristo azaza agasanga tutaririnze, agasanga umwuka wacu utarinzwe, agasanga ubugingo bwacu butaririnze, agasanga umubiri wacu utaririnze, maze hakaboneka umugayo ku mibereho twagize turi mu isi. Maze niyo mpamvu Pawulo yandikiye Abatesalonike atari mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu, esprit, intekerezo zanyu cyangwa se ubugingo bwanyu ndetse n'imibiri yanyu byose birarindwe, bitazabaho umugayo ubwo Yesu Kristo azaza. Ndetse yandikira n'Abakorinto, urwa mbere rw'Abakorinto igice cya 6, maze aravuga ati ku murongo wa 9 ngo ariko ntimuzi yuko abakiranirwa batazaragwa ubwami bw'Imana. Ntimwishuke abahehesi, ni listi yakoze, abahehesi, abasenga ibishushanyo, abasambanyi, ibitingwa, abagabo bendana, abajura, abifuza, abasinzi, abatukana, abanyazi, ngo bene abo ntibazaragwa ubwami bw'Imana. Kandi bamwe muri mwe mwari nkabo, ngo ariko mwaruhagiwe, mwarejejwe, mwatsindishirijwe n'umwuka w'Imana yacu mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Nshuti kandi bavandimwe, ibyanditswe byera byagiye bikomoza ku mibereho dushobora kugira ngo tugire amagara mazima. Igihe Salomo yandikaga hari ikintu gikomeye yagezeho, maze mu Mubwiriza 10 umurongo wa 17 ahereye ku murongo wa 16 niho yavuze ati wagihuguwe, nugira abayobozi batubahiriza amahame agenga ubuzima uzaba ufite akaga. Nugira umwami akaba umwana, ariko nibikomangoma bikaba ibirya kare, barya bitari kuri gahunda. Ariko ku murongo wa 17 aravuga ati wagihuguwe, Umubwiriza 10 umurongo wa 17, wagihuguwe ube uhiriwe iyo ufite umwana w'imfura h'umwami, kandi ibikomangoma byawe bikarya mu gihe gikwiriye kugira ngo bigire amagara bitari mu isindwe. Ntabwo ari ibikomangoma gusa bakwiriye kurya mu gihe gikwiriye, ahubwo ni twese abana b'Imana dukwiriye kurya mu gihe gikwiriye, maze tukagira amagara mazima kandi tukirinda isindwe, tukirinda amavunane. Ndetse mu Bakorinto, mu rwa 2 rw'Abakorinto igice cya 7 Pawulo yaranditse ati ku murongo wa 1 ngo nuko bakundwa, ubwo dufite ibyo byasezeranijwe, twiyezeho imyanda yose y'umubiri n'umutima, dutunganye imibiri yacu ariko dutunganye n'imitima yacu, tugende twiyejesha rwose kubaha Imana. Nuko umuntu wubaha Imana, umuntu ukurikirana amahame agenga ubuzima bwe, umuntu ugira imibereho mizima, ni uba weza umubiri we, ni na uba weza umutima we. Nicyo Pawulo yifurizaga Abakorinto. Ndetse igihe Imana yatangaga isezerano rikomeye iriho Abisirayeli, yarababwiye ati nimukurikize amategeko yanjye yose,
mukirinda, mukitondera ibyo nabwiye Mose. Nta ndwara n'imwe izegera amahema yanyu. Nzakura indwara zose mu bihugu byanyu. Maze ageze muri Maraki igice cya 3 umurongo wa 6, kugira ngo bigaragare yuko aya mahame arayiteka, atareba isezerano rya kera gusa, atareba n'isezerano rishya gusa. Maze aravuga ati, kuko njyewe Uwiteka ntabwo mpinduka, nicyo gituma abahungu ba Yakobo mutamarwaho. Nukuri Imana yacu ntihinduka. Natwe nidukomeza kumvira amabwiriza yayo, izaturinda indwara, izatureba neza, izadukiza indwara zateraga muri Egiputa, ari nazo ziriho muri iyi minsi ya none. Ndetse iyo Mana yabivuze ni Imana idahinduka, ni nacyo gituma dukomeza kubaho iyo twumvira amategeko yayo. Ndetse mu byahishuwe yerekanaga iby'ijuru rishya n'iby'isi nshya. Maze marayika wari uri kwereka Yohana, maze aramubwira ati, Imana izahanagura amarira yose ku maso yabo, kandi urupfu ntiruzabaho ukundi, kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi, kuko ibya mbere bishize. Ibyo kurya byose, inyamaswa zose, ibyakomezaga kuduteza akaga, imbeba zakomezaga kwanduza igihugu no gukwirakwiza amavirusi atandukanye, ibyo byose bizaba birangiye. Tuzaba turi mu isi nshya, aho tuzaba dufite amagara mazima, aho tuzongera kurya ku giti cy'ubugingo, aho tuzongera kubaho nk'uko abakurambere bacu babagaho mu minsi ya kera. Nuko icyo mbifuriza, nanjye niyifuriza mw'uyu mugoroba, nuko dukomeza kwitungira amagara mazima, twumvira inama zose tubona mu byanditswe byera, kandi tunakumbura iri juru rishya n'isi nshya. Umunsi w'ejo tuzaganira ku kintu cyitwa irari, ndetse n'inama za Ellen White mu kwitungira amagara mazima, ndetse n'ibintu biriho muri iki gihe bigeramiye imibereho yacu. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. byinshi
maze bikakubuza amahoro. Ujye wibuka ibyo Yesu yavuze, ati ntabazawe ndagutabara. Ujye ugira ibibazo byinshi ndetse bikakubuza amahoro. Ujye wibuka ibyo Yesu yavuze, ati ntabazawe ndagutabara.